Noneho se urabizi, noneho papa Kiramani ibyo yikururiye bigiye kumukoraho. Urabizi, papa Kiramani yishinze akaryoshye, none ahakuye agasharira. Papa Kiramani bakomeje kuba bamuteka imitwe, none ubu aho bigeze bigiye kuba byamutesha umutwe noneho birenze. Papa Kiramani ibyago biri gukomeza bimwuzuraho gake gake. Noneho papa Kiramani ikimuzuye, noneho ntabwo tuzi ahantu haragicikira. Anita we na Rufendeke bakomeje kuba batesha umutwe papa Kiramani, noneho birengeze urugero. Anita na Rufendeke bakomeje kuba bafata papa Kiramani bakamugira umuntu w'ikigoryi, ndetse bakamugira umuntu winjije uri aho ngaho utararitse. Ese guys, noneho urabona papa Kiramani miliyoni 20 ahantu harazikura ari hehe? Ese urabona papa Kiramani miliyoni 20 araza kuzipevera akaba yazitanga? Ese urabona papa Kiramani bino bintu arabikora? Ese urabona papa Kiramani araza gufata miliyoni 20 akazitanga kugira ngo batamena ibanga rye? Guys, turabizi ko ubu ngubu tuvugana papa Kiramani nta n'ikintu na kimwe atakora kugira ngo umuryango we wishime. Turabizi ko ubu ngubu tuvugana papa Kiramani buri kimwe cyose agikora ku bw'umuryango we. Ariko se papa Kiramani araza kwemera afate miliyoni 20 azitanga kugira ngo batavuga ko yaryamanye na Anita? Ese muraza kubona ko bino bintu papa Kiramani araza kubyemera ndetse akanabikurikiza? Guys, niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, mwaha ikaze. Ndagusaba kugira ngo ube watanga inkunga yawe ukora subscribe kugira ngo dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba tukubagezaho umunsi ku munsi. Niba ukunda ibanga, kandi icyo nkusaba ni ukuba utanze inkunga yawe, ndetse inkunga ikomeye cyane. Ndetse niba wiyemeje kuba wakurikirana ibikorwa byanjye bya Venke Empire umunsi ku munsi, ndagushimira wahisemo neza, uri umuntu w'intwari kandi uri uw'agaciro mu mutima wanjye. Guys, rero turabizi ko muri kino gihe ubu ngubu tuvugana papa Kiramani yugarijwe n'ibibazo byinshi. Ubu ngubu tuvugana papa Kiramani ntabwo azi umwanzuro yafata ku bibazo byose ibyo biri kumwuzuraho umunsi ku munsi. Papa Kiramani ari aho ngaho, ntabwo azi n'ikintu na kimwe yakora kugira ngo abe yabona umuti w'ibibazo byose biri kuguma bimuzuraho umunsi ku munsi gake gake. Ese papa Kiramani muraza kubona ko bino bintu byose biri kumuzaho gake gake umunsi ku munsi, muraza kubona ko papa Kiramani arabicika amahoro? Ese Anita we aremera kuba yemera offer yo papa Kiramani amuhaye? Ese murabona Anita iyi mipango ye yose y'abapongo umunsi ku munsi we na Rufendeke, murabona ko Anita yemera kuba yajya hanze y'igihugu kandi azi neza ko bino bintu ari byo, azi neza ko bizakuramo amafaranga? Ese murabona Anita aremera kuba yava mu gihugu akajya hanze? Guys, turabizi ko Anita bino bintu atabyemera. Turabizi ko Anita bino bintu byo bari kumusaba byo kuba yajya hanze, turabizi ko atapfa kubyemera. Turabizi ko kano gapango kabo Anita agiye hanze, turabizi ko kaba gapfuye. Anita yifashe akaba yemera offer yo papa Kiramani amuhaye yo kuba yava mu gihugu akajya hanze, turabizi ko yaba yihemukiye. Ese guys, uratekereza ko Anita araza kuba yabibwira Rufendeke? Rufendeke murabona ko bino bintu yabyemera ndetse akabikurikiza? Guys, turabizi ko bino byose byapanze na Rufendeke. Turabizi ko bino bintu byose byo bari kuba umunsi ku munsi, igitekerezo cyavuye kuri Rufendeke. Ese Anita arakora iki? Ese Anita arahitamo iki? Ese Anita arahitamo kuba yajya hanze y'igihugu, cyangwa se Anita arahitamo kuba yaguma mu gihugu bakagomba kuba batera ubwoba papa Kiramani mpaka amafaranga bayamukuyeho? Guys, ubu ngubu tuvugana papa Kiramani we. Ikibazo cya Niyori kitararangira, none kigiyeho, kigiye kumutesha umutwe paka avuye ku izima. Ikibazo cya Niyori cyo kuba avukana na Kiramani kitaravaho, Anita yahise atezamo icye. Kandi cya Anita turabizi ko kingana n'icya Niyori. Ese Papa Kiramani araza kubyitwara mute? Ese Papa Kiramani araza kwitwara neza mpaka amafaranga ayatanze? Guys, turabizi ko bikomeye kuba watanga miliyoni 20 kandi wowe ubwawe uzi neza ko icyo cyaha utagikoze, ariko kuba wari wasinziriye utazi neza niba waragikoze cyangwa se utaragikoze. Ese Papa Kiramani bino bintu araza kubikora byo kuba yafata miliyoni 20 akaba yaziha Anita? Ese Papa Kiramani yaba agiye kuva ku izima akayatanga? Guys, murabizi ko filime yacu Ibanga ari filime yanyu, kandi murabizi ko ibikorwa byose bibera muri filime yacu Ibanga, ndetse murabizi ko kugira ngo twe tube turi hano turi kuvuga ku biraza kubera muri filime yacu Ibanga ari mwebwe muba mutumye tubivuga, kandi murabizi ko mwe mudahari nta rukwiye, nta n'ikintu na kimwe twakora. Rero icyo nkusaba ni ukuba waba umunyamuryango wa Venki Empire kugira ngo tube twajyana muri bikorwa byose tuba tukabageza umunsi ku munsi. Ubu ngubu tuvugana, murabizi ko Mama Kiramani araha aratuje. Mama Kiramani turabizi ko yiturije, nta n'ikibazo na kimwe yifitiye. Mama Kiramani turabizi ko ubu ngubu tuvugana ari umutagatifu, ntago ibiri kujya mbere mu buzima. Mama Kiramani aricaye aratuje, ntago azi ubu ngubu tuvugana umugabo we ibyo ari kurwana nabyo. Turabizi ko ubu ngubu Mama Kiramani amenye ibya Papa Kiramani ndetse amabanga yo Papa Kiramani yose abitse, turabizi ko ubu ngubu tuvugana Mama Kiramani yanasara. Mama Kiramani amenyesha amakuru ko Kiramani atari umuhungu we, situzi noneho iyo twamugarukirira, ntabwo tuzi ahantu twamuvana, situzi niba noneho yabyakira amahoro paka kugeza igihe yumva ko ari ukuri. Ese Mama Kiramani we amaze noneho namara no kumva amakuru ko Papa Kiramani yaryamanye na Anita akamutera inda, ese azabyakira ute? Ese Kiramani we aya makuru namara kuyageraho murabona wazayakira ute? Guys, ubu ngubu tuvugana umuntu uremerewe muri filime yacu Ibanga ni Papa Kiramani. Papa Kiramani ubu ngubu tuvugana ibibazo byose byamaze kuba byamwuzuraho, ndetse byamaze kuba uruvange ku buryo no kuba yabivangura ngo abe yahitamo ikibazo kimwe cyo yabanza kuba yakemura byaranze. Ikibazo cya Papa Kiramani, amabanga ye yose, ntabwo tuzi ko azayacika amahoro. Ntabwo tuzi ko amabanga ya Papa Kiramani yose akomeza kuba yirondaho, ntabwo tuzi ko kugira ngo abe yayavaho bizamworohera gutyo. Ese guys, wowe ujya utekereza mu gihe Niyori yacitse hariya hantu ho bamufungiye? Ese ujya utekereza mu gihe Niyori yamaze kuba yamenya ubwenge, akamenya ko bano bantu nta n'akazi ahubwo bamuhaye, ahubwo akamenya ko kuba ari hano hari bahamufungiye? Guys, turabizi ko ubu ngubu tuvugana Niyori nta jambo na rimwe afite hano hantu hari, nubwo we Niyori azi neza ko hano hantu hari bahamuzanye ku mpamvu z'akazi, kandi twe tukaba tuzi ko bahamuzanye ku mpamvu z'umutekano wa Kiramani ndetse n'urugo rwa Papa Kiramani, kandi tukaba tuzi ko n'imyenda bamuzanye yambaye tukaba tuzi ko arizo agifite, kandi tuzi neza ko niyo azi neza ko baje kumuha akazi. Ese wowe uratekereza mu gihe Niyori yamaze kumenya ko bino bintu byose bari kumukorera ahubwo ari ibyo kugira ngo babe bamuheza ahantu hari, ese uratekereza Niyori wazakora iki? Guys, nubwo filime yacu Ibanga Ari filime yanyu, ndetse mukaba muzi ko ibikorwa byose tuba turukora umunsi ku munsi ari ibikorwa byanyu mwebwe. Icyo tubasaba ni ukuba mwadutega amatwi, ubundi tukaba twava imuzi n'imuzingo buri bikorwa byose biba biri gukorerwa muri filime yacu Ibanga. Ese guys, ujya utekereza mu gihe filime yacu Ibanga, mu gihe wowe uyireba ndetse uyikunda cyane, mu gihe yahagaze, ese byakorohera kubaho utareba filime yacu Ibanga? Ese ujya utekereza mu gihe Niyori atakiba muri filime yacu Ibanga? Guys, turabizi ko ubu ngubu tuvugana Niyori kuba ari muri filime yacu Ibanga iminsi ziri kubarirwa ku ntoki. Turabizi ko Niyori ubu ngubu tuvugana kuba ari muri filime yacu Ibanga, iminsi ze zo kuba ari muri filime yacu Ibanga, iminsi ze ni mikeya cyane, kubera ko Niyori ubu ngubu tuvugana ikintu cya mbere kigiye gukurikiraho, ntago bamurekura ngo babe bamureka ngo yidegenze. Turabizi ko ubu ngubu tuvugana Niyori ikintu kiraza kumubaho ni kibi cyane. Turabizi ko Papa Kiramani atareka Niyori gutyo amahoro ari muzima. Ese Papa Kiramani yaba agiye kwicisha Niyori? Ese Papa Kiramani yaba agiye gufata umwanzuro wo kuba yafata Niyori akamukura mu isi? Guys, rero niba uri umukunzi w'Ibanga, icyo tubasaba ni ibitekerezo byanyu. Niba ukunda Ibanga ndetse ukaba ukurikirana filime yacu Ibanga umunsi ku munsi, icyo ngusaba ni ukuba watanga inkunga yawe, ugakora subscribe no kuvinka Empire, ubundi ukanatanga ibitekerezo byawe, ubundi tugakomeza tukagenda n'ibikorwa byose tukabageza umunsi ku munsi. Rero filime yacu Ibanga hamaze kuba hazamo ibibazo birengeje ibindi. Abakunzi ba Mutesi bo intambara bayigeze kure. Abakunzi ba Mutesi bakomeje kuba barwanira umukobwa mpaka umwe amutsindiye. Ese muri bano bagabo babiri murabona ari nde uzatsindira Mutesi? Ese murabona muri abo bantu babiri ari nde uberanye na Mutesi? Guys, rero ndagusaba kugira ngo utange ibitekerezo byawe, wambye ukuntu wiva kuri filime yacu Ibanga. Rero twigarukiye kuri Nyirandushi wacu, Mama Niyori. Ubu ngubu tuvugana Tereza ntagakirwa, Tereza ni Nyirandushi, nyirabibazo. Tereza nta n'umunsi n'umwe agira umutekano. Ubu ngubu tuvugana Tereza akimara kumva ko Niyori bamushimuse, umutima yawushyize hamwe mpaka kugeza igihe azumva amakuru meza cyangwa se amakuru mabi ko Niyori yapfuye cyangwa se Niyori bamubonye. Ubu ngubu tuvugana Tereza ikintu cya mbere yizeye ni ukuba yumva ko Niyori ari Imana izamutabara, kandi twese turabizi ko Niyori ahantu hari nta n'uburenganzira na buto afite bwo kuba yavuga ijambo ngo ryumvikane, ryo kuba wenda yavuga ngo agiye gutaha ngo bamwumve. Turabizi ko ahantu Niyori ari nta n'ijambo na rimwe afite, kandi turabizi ko ubu ngubu tuvugana Tereza akimara kumva ko bamushimuse, turabizi ko Tereza yahise yumva abantu bamushimuse abo aribo ndetse n'ikintu bamushakira. Ese guys, wowe urabona Niyori ko nubwo azira ubusa, urabona Tereza hari amahirwe asigaranye yo kuba yongera kuba yabona umuhungu we ari muzima? Ese Tereza muri kubona agitegereje umuhungu we akiri muzima? Guys, turabizi ko ubu ngubu tuvugana Tereza we yamaze kwiheba ndetse yamaze kwakira urwaje. Tereza yamaze guhebera urwaje, yakira ko nibamuzanira umuhungu we ari umurambo azabyakira, ndetse nibamuzanira umuhungu we ari muzima nabyo azabyakira. Tereza twamaze kumenya ko Tereza ari umuntu w'agaciro, ndetse Tereza twamaze kumenya ko ari umuntu wakira ibintu vuba. Ese urabona Tereza bino bintu byo biramukundira kuba yabyakira mu gihe yumvise ko Niyori atagihumeka umwuka w'abazima? Guys, rero icyo tubasaba mwebwe ni ukuba mwakurikirana filime yacu Ibanga umunsi ku munsi. Icyo tubasaba ni ukuba mwadutera inkunga mu gukurikirana filime yacu Ibanga aho iva ikagera. Rero ndagusaba kugira ngo tube. Twakora subscribe hano kuri Vinkempa kugira ngo tube twamushyigikira, ubundi nawe abe yatugezaho ibintu bimeze neza. Guys, rero murabizi ko njye ubagezaho zino Benitse Nsuzi, banyita Vinki, umuvugizi wa rubanda. Kandi icyo mbasaba rero ni ukuba namwe mwankundira mukama inkunga yanyu, mukankorera subscribe kugira ngo mbe nabagezaho ibintu bimeze neza ndetse ibintu biri ku murongo. Filime yacu Ibanga, niba uyikunda ndetse ukabona akunda ibikorwa byose mba kugezaho umunsi ku munsi biba biri guca hano kuri Empire, ndagusaba kugira ngo tube twagendana ku murongo. Rero guys, rero niba ukunda Ibanga, ese twigarukiye kuri Jojo ndetse n'umugabo we ndetse na Dede, ese murabona bizagarukira he? Jojo yihanganiye ibibazo byinshi, Jojo yihanganira agahinda kenshi. Ntabwo tuzi ko Jojo noneho kino kintu yapfa kucyihanganira. Ntabwo tuzi neza ko Jojo yamaze kwakira amakuru ko ubu ngubu tuvugana Dete ari kumwe n'umugabo we. Ntabwo tuzi ko yabyakira amahoro. Ntabwo tuzi neza ko ubu ngubu tuvugana Jojo yakiriye amakuru ko Gahima asigaye abana na Dete. Ntabwo tuzi ko Jojo yabirebera gutyo. Abo twatangiranye filime yacu Ibanga, Jojo turamuzi. Jojo turamuzi ko ari umuntu utavugirwamo. Jojo turamuzi ko ari umuntu w'indakoreka. Jojo turamuzi ko atarakira agakiza ngo abe yagendera mu nzira nzima. Turabizi ko Jojo yahoze ari umuntu mubi ndetse umuntu uhemuka bya hatari. Abo twatangiranye filime yacu Ibanga, Jojo turamuzi ndetse turamusobanukiwe n'ikintu yakora, ndetse Jojo turamusobanukiwe amaze no kumenya amakuru afatika ko Gahima yamuciye inyuma kuri Dete, ndetse ubu ngubu tuvugana bari no kubana. Ntago twamenya ikintu yakorera Dete. Dete yamaze kuba yishyira mu bibazo, kugira ngo azabyikuremo bizamugora cyane. Dete yamaze kuba yirahuriraho umuriro ku buryo kugira ngo azapfe kuwucika amahoro bigoranye cyane. Ese utekereza ko Dete atari we wizanye muri ibi bintu, ndetse kugira ngo azabyikuremo bizamugora cyane? Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga, murabizi ko ubu ngubu tuvugana Gahima yafashe imyanzuro mibi nk'umuntu w'imbwa. Gahima twamenyereye nk'umuntu w'umugabo muri Gasharu, Gahima twafatiragaho imyanzuro, ubu ngubu tuvugana Gahima dusigaye tumufata nk'umuntu w'inzererezi. Gahima twubahaga cyane, ndetse Gahima twubahishaga abantu bose, ndetse Gahima twafatiragaho urugero nk'umuntu w'umugabo, Gahima yaraduhemukiye cyane. Ubu ngubu Gahima yamaze kuba yadutera ishoti, icyizere cye agisiga inyuma cyane. Gahima twizeraga ndetse Gahima twagenderaga nk'umuntu w'intwari, ndetse umuntu ukunda umugore we, ndetse umuntu ukunda buri kimwe cyose umugore we amugejejeho, Gahima ubu ngubu tuvugana amaze kuba yateshuka ku nshingano ze nk'umuntu w'umugabo ndetse nk'umuntu w'intwari. Ese uratekereza ko ubu ngubu tuvugana Gahima yahinduka akaba yongera kuba umuntu w'umugabo nk'ukuntu twari tumuzi imbere? Ese uratekereza ko Gahima icyo kintu yagikora cyo kuba yahinduka akaba umuntu w'umugabo? Guys, turabizi ko ubu ngubu tuvugana Gahima ntabwo tuzi ikintu yakora muri zino minsi. Gahima dusigaye tubona ko asigaye arakarira Jojo nk'aho Jojo ari umwanzi we ruharwa. Gahima turabizi ko ubu ngubu tuvugana atakivuga rumwe n'umugore we. Ese guys, uratekereza ko ubu ngubu tuvugana Gahima ku myanzuro yamaze kwifatira zo kuba yagira umwanzi umugore we ari imyanzuro mizima? Jojo turabizi ko ubu ngubu asigaye agenza make kuva yakira agakiza. Guys, rero turabizi ko ubu ngubu tuvugana Jojo namara kuba yashyira hasi agakiza, turabizi ko intambara izaka muri filime yacu Ibanga. Rero nta gutindiye, twongere. Duhuriye kuri filime yacu Ibanga, kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri Vink Empire.